wumvise babivuga babyigisha mu nsengero mu biterane mu byumba by'amasengesho n'ahandi biragufasha nawe byigisha abandi. Ibigwi byo byagukoze ku mutima ndetse wumva wakigana ko matana n'uwo witeka kwe, nyamara ntabwo wamumenye neza, ujye unicara ukibaza niba koko ari umwisiraheli nyakuri cyangwa ari umunyamahanga wundi. Uwo nta wundi n'uwo Bibiliya yita Karibu mwene Yefune. Ese ni muntu ki? Ni mwene nde kandi akomoka kwande? Bitangira Mose yohereza abatasi 12 bahagarariye imiryango 12 y'Abisiraheli ngo bajye gutata igihugu cy'i Kanani. Muri bo harimo umugabo witwaga Kalebu. Uyu mugabo hamwe n'undi witwa Yosuwa bari mu bamenyekanye bonyine tumenye amazina yabo, mu gihe 10 basigaye tubaziho ubugwari no guca abandi intege mu rugendo bajyagamo rujya mu gihugu cy'isezerano. Gusa igitangaje ni uko abantu benshi bavuga ko uyu Kalebu atari umwisiraheli, ahubwo ngo yari umunyegiputa akurikiye Abisiraheli ubwo bavaga muri Egiputa berekeza i Kanani. Nawe ni kubizi? Ubizi gute? Igitabo cyo Kubara igice cya 13 umurongo wa 6 hatwereka ko ari uwo mu bwoko bwa Yuda, akaba Kalebu mwene Yefune. Uwiteka abwira Mose ati tuma abantu batata igihugu cy'i Kanani icyo mpa Abisiraheli, ukure umuntu mu muryango w'abasekuruza wose, umuntu wese ari umutware wabo. Mose abatuma ari mu butayu bwa Parani uko Uwiteka yategetse. Abo yatumye bose bari abatware b'Abisiraheli. Mu miryango yose tugarutse kuri babandi babiri mu muryango wa Efurayimu hatumwe Hoseya ariwe Yosuwa mwene Nuni, naho mu muryango wa Yuda hatumwa Kalebu mwene Yefune. Baragiye bakora uko Uwiteka ategetse Mose. Twongera kubona uno mugabo kandi y'ibigwi byinshi uhamywa n'Uwiteka ndetse nawe akihamiriza ubwe, ashira amanga akavuguruza abatware bose 10 bose bahurije inama hamwe bahishije imitima iteraniro ryose, batakiryohewe no kujya mu gihugu Imana basezeranyije, ndetse batangiye guhirika ubutegetsi bwa Mose na Aroni ngo biyimikire uzabasubiza mu buretwa bwa Farawo ubwo bakuwemo n'amaboko akomeye y'Uwiteka n'inkoni ya Mose. Ese bari kwakirwa gute na Farawo? Ese inyanja yari bwongere ikigabanyamo kabiri cyangwa bari gutumaho Farawo akabazanira amato abambutse basubiza mu Egiputa? Nuko Kalebu ahamiriza iteraniro ryose ati niba Uwiteka atwishimira igihugu azakiduha, kandi abanaki mwumvise tuzabarya nk'uri umutsima kuko ntacyo kubakingira bagifite. Icyo gihe Imana ihita iciteka ko bose ntawe uzakigeramo icyo gihugu uretse uwo mugabo womatanye n'ibyo yabonye Imana ikora, akizera ko nta cyamuhangara ari kumwe nayo. Igitabo kandi cyo Kubara gice cya 32 n'umurongo waho wa 12 Mose ni utubwira ko Kalebu ari umukenazi, aho agira ati keretse Kalebu mwene Yefune umukenazi na Yosuwa mwene Nuni kuko bo bakurikira uko Uwiteka ayobora muri byose.
aha ni igihe abagadi n'abarubeni bashakaga gusigara hakuna Yorodani babitewe nuko bari bakunza urwuri rwaho cyane kandi ko bari bafite amashyo menshi ndetse n'imikumbi. Mose abasubira n'amateka yo kwigomeka kw'abasekuruza babo n'uburyo bagandishije abandi ndetse n'uburyo byatumye bose bashirira mu butayu uretse Yosuwa na Kalebu. Bomatanye n'Uwiteka Imana ibasezeranya kuzagira mu gihugu cy'i Kanani. Si ibyo gusa, uko ubushakashatsi ku byanditswe byera, aha twavuga nka ubushakashatsi bwitwa wenda NBD ari byo New Bible Dictionary mu 1996 ndetse n'ubushakashatsi buboneka muri Baitzer Becker Encyclopedia of the Bible 1988. Twavuga kandi ubushakashatsi buboneka mu cyitwa The International Standard Bible Encyclopedia cyo mu 1915. Kandi nanone twavuga ubushakashatsi buboneka mu cyitwa The Lexo Duchamp Bible Dictionary cyanditswe na Rachel ndetse Berek R. Brown. Bagaragaza ko Kalebu ari umukenazi, bivuze kandi ngo ni mwene Kenazi. Ese Kenazi ni muntu ki? Ni umunyegiputa koko cyangwa aba ari umwisiraheli? Ibitekerezo by'aba bashakashatsi bigera kuri bitatu cyangwa se mu matsinda atatu byagerageje gushaka inkomoko y'umugabo uvugwa inshuro 25 mu isezerano rya kera no kugira ngo babihuze n'iby'abantu benshi bakunda kuvuga ko ari umunyegiputa wazamutse mu kivunge cyakurikiye Abisiraheli. Itsinda rya mbere ry'abatekereza bahuza Kalebu mwene Yefune na Esawu, umwe wavutse afatanyaga sinsino n'impanga ya Yakobo ndetse waje gukerensa umugisha w'umwana w'imfura awuguranya ibishyimbo ngo byatukuraga cyane bitewe n'uko yari ashonje, nyamara we yari umuhigi wahigaga cyane, yazana umuhigo akazana ibitukura kuruta ibya bindi by'ibishyimbo ndetse bataranabiteka. Kalebu rero ngo yaba afite abakurambere b'Abedomu binyuze mu muhungu wa Esawu witwa Elifazi. Tubisanga mu gitabo cy'Itangiriro gice cya 36 n'umurongo wa 11. Ari we wabyaye Kenazi wari umwe mu batware barindwi b'Abedomu. Tubisanga mu Itangiriro 36:15. Kandi bishoboka ko ari we sekuru w'ubwoko bw'Abanyakanani buzwi nk'Abakenezi. Itangiriro 15:19. Ngo kandi bashobora kuba bari igice cy'ikivange cy'amahanga menshi yakurikiye Abisiraheli igihe bavaga mu gihugu cya Egiputa. Tubisanga mu gitabo cyo Kuva igice cya 12:38. Kandi tubisanga mu Kubara igice cya 11:4. Ngo maze batura ikusi cyangwa se mu majyepfo h'u Buyuda. Gitabo cya Samweli igice cya 27:10. Kandi igice cya 30:29. Wabisanga kandi no mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma igice cya 2:22. Ngo bakaba baraje kwihuza n'Abayuda ndetse baraturana. Itsinda rya kabiri ry'abatekereza inkomoko ya Kalebu mwene Yefune bamuhuza n'urushako rwa Mose. Kalebu ngo yaba yari afitanye isano n'umukeni ari we sebukwe wa Mose, uyu kandi twibutse ko yitwaga Yetiro, kandi urubyaro rw'uwo mugabo rwaje kwiyunga n'ubwoko bw'Abayuda. Tubisanga mu gitabo cy'abacamanza igice cya 2:16. Barazamukana baturana mu gihugu cy'imikindo nk'uko tubisanga mu bushakashatsi bwa ISB. Gusa ibi ntibiha Kalebu kuba umwuzukuruza wa Yuda by'ukuri.
itsinda rya gatatu ryo ryemeza neza ko Kalebu ari igisekuru cya Yuda by'ukuri. Kalebu yari afite murumuna we witwa Kenazi, akaba se wa Othiniyeli, nk'uko tubisanga mu gitabo cya Yosuwa gice cya 15 n'umurongo wa 17. Tubisanga kandi mu bacamanza gice cya 2 n'umurongo wa 13. Othiniyeli kandi yaje kuba umukwe wa Kalebu. Aya mazina yose uko agenda agaruka kandi yongera no kuboneka mu rubyaro rwa Kalebu, nk'uko tubisanga mu gitabo cya 2 cy'ibyo ku ngoma gice cya 4 n'umurongo wa 15. Ashobora kuba kandi agaragaza ko iri zina ry'Abakenazi ryaba risobanura umuryango umwe mu bwoko bw'Abayuda, kandi ko umwe mu basekuruza ba Kalebu yitwaga Kenazi. Iri zina kandi aho rigaruka hose kuri Kalebu rihura n'uko Kalebu ari mwene Yefune, wenda akaba sekuruza wa Kalebu cyangwa akaba umukurambere we wahahise mu gihe cyatambutse, bityo akaba koko inkomoka ye ari mu Bayuda, ntahuriye n'andi moko y'Abakenazi yaba agiye avugwa muri Bibiliya ahantu hatandukanye. Ubushakashatsi n'ubwa New American Commentary. Rimwe muri iri tsinda ry'abanyabitekerezo ku nkomoko ya Kalebu byanga bikunda rihuza n'inkomoko nyakuri ya Kalebu. Nyamara benshi bemeza ko Hesironi mwene Peresi wa Yuda dusanga mu itangiriro gice cya 46:12 ari we ukomokaho na Kalebu, cyangwa akaba ari wo muryango mu Bayuda badobuse Abakenazi ubwo bari baturukanye na Sebukwe wa Yetiro i Midiyani, bakazamukana n'Abayuda bagaturana mu gihugu cy'imikindo, kandi biboneka mu gitabo cya 2 cy'ibyo ku ngoma gice cya 2 kugeza ku gice cya 4, hamwe no kubara igice cya 13:6. Nubwo kandi tuvuga gutyo, hari abagaragaza ko Kalebu ukomoka kuri Peresi mu gitabo cy'ibyo ku ngoma cya 2 ngo atandukanye na Kalebu mwene Yefune. Ubu ni ubushakashatsi bwa LBD. Ngira ngo wabyiyumviye nawe wabisobanukiwe. Ibihamya byose n'ubushakashatsi bwose bwakozwe uhereye ku byanditswe byera twatangiriyeho, ndetse n'ubushakashatsi bwa bamwe bahuza n'ibyanditswe muri Bibiliya, ntabwo bitanga inkomoko nyakuri ya Kalebu mwene Yefune, wo benshi bakunze kuvuga ko ari umunyegiputa. Niba akomoka kuri Yuda cyangwa se niba akomoka muri Egiputa, ngira ngo nta n'umwe ubizi. Kimwe cyo Imana na Mose bagaragaza ko yari umutware mu muryango wa Yuda kandi kirahagije. Gusa tugana ku musozo twakibaza ibi bibazo. Yuda ko yabyaye abahungu batanu kandi bakaba nta kidasanzwe cyabaye ngo kimareho umuryango wa Yuda, uretse ibyaha byateye Imana kwica abiri bakuru muri bo, niki cyaba cyarateye Imana kuzana umunyegiputa guhagararira umuryango wategurwagamo kuvuka w'umukiza w'isi yose, niba koko ibyo abantu benshi bavuga ko Kalebu ari umunyegiputa ari ukuri? Ese nanone urubyaro rwa Yesiro w'umukeni akaba na Sebukwe wa Mose rwazamukanye nabo muryango wa Yuda mu gihugu cy'imikindo, baraturana maze baranivanga kugeza ubwo babaye umwe, maze na Mose ntajya abasha kubatandukanya Abayuda, Abakeni cyangwa n'Abakenazi? Ibyo twakibaza ni byinshi, ariko nagira ngo mari impungenge abari mu rugendo rw'agakiza ndetse n'abakizwa bose ko kumenya inkomoko ya Kalebu irenze iyo Bibiliya yaduhaye ntacyo byongera kugakiza, nta n'icyo bigabanya kugakiza twahawe.
icyakora Bibiliya igaragaza ko ari umuryango wa Yuda atari umunyegiputa kandi yarobanuwe mu batware b'ubwoko bw'Abisiraheli uko ari imiryango 12. Nawe ufite ukundi ubizi neza bifitiwe documentation iri Bible proven wazabidusangiza muri commentaire. Turagushimiye we wakurikiranye iki kiganiro. Amateka ya Kalebu mwene Yefune nuko abantu benshi bakunda kuvuga ko ari umunyegiputa tuyasoreje ahangaha. Ntago tubivuguruje ariko kandi no gushakashatsi bwakozwe ntago byemejwe ko ari umunyegiputa ndetse nta n'impamvu n'imwe yemeza ko yaba ari umunyegiputa. Imana iguhe umugisha kudukurikira kandi nawe ufite ikindi gitekerezo cyangwa se ufite ibyafasha abantu mu rugendo rugana mu gihugu cyo mu ijuru wabidusangiza kuri komantere cyangwa se n'ubundi buryo. Mwumvaga Metanoia TV.